None reba n'imboga twihingiye nazo abana be bazineye. Ntabwo ariko barazinyishyura. Twarakubiswe. Turakubitwa karaba. None se ntabwo no baraba? Uyu muntu ntabwo muzi. Umugabo buri munsi uhora utongana n'abaturanyi, uhora utongana n'abava hehe ntazi, buri munsi hano hahora intambara. Shyiramo ifumbire y'iki, shyiramo iy'amase, arangije umugozi mu nzu da imbuyu. Ese nawe nagushakiye mu nzu nakugoka none bose murabo. Bite mada? Ni byiza. Ko numva mwitotomba hano. Urumva mfite ikibazo kandi kirakora. Ariko arashirwa ze ngewe wambwiye. Niko wikwitotomba. Oya mbabara wa mugabo bange iranduro numvaga yari iki koko. Wikwitotomba. Abaturanyi baraturambiwe. Buri munsi wa mugabo ntufite amafaranga. Amafaranga? Waretse ko bagiye kujyana mu rubanza. Ndakubaza ntufite amafaranga. Burya rero ejo bundi ntabwo twabonye miliyoni zingahe wahembye abagukoreye ukareka guhora numva induru hano za buri munsi. Ese abaturanyi bo ntibanakurambirwa? Azandega ibintu bitari byo, ibintu ashobora kwemera ngewe nk'umukire. Ariko hano hari ubudiscipline bw'atari. Ni discipline. Oya reka nkubwire. Reka mvuge nanjye. Ngushakaho iki se? Ko taha n'umuntu ibiryo by'umunsi umwe we kuri igisambo. Tumuka imbaraga sa. Wintukira umugabo we, witonde. Muretse mu bantu mu kukomeza. Abana be nta mico bagira. Twaramukoreye turahinga pe, turakora turaruha, ariko kutwishyura atwishyura igice k'ibishyimbo k'ikiro. None reba n'imboga twihingiye nazo abana be bazineye. Ariko barazinyishyura. Twarakubiswe turakubitwa karaba. None se ntabwo no baraba? Uyu muntu ntabwo muzi. Reka turebe. Yemwe abahano abaha muraho. Muraho. Mwiriwe. Muraho neza. Amakuru turashaka boss wa hano. Boss wa hano? Ni amahoro se? Na bisa n'amahoro. Teri. Teri. Naze urumva. Naze ziramboga zanjye arazinyishyura. Nashyizemo ifumbire iyo mu ruganda, shyiramo ifumbire y'iki, shyiramo iy'amase, arangije umugozi mu nzu da imbuyu. Ese nawe nagushakiye mu nzu nakugoka none bose murabo. Bite mada? Ni byiza. Ko numva mwitotomba hano. Urumva mfite ikibazo kandi kirakora. Uretse ikibazo nacyumvise. Uraza witotomba hano hari umurima uhari. Ngo ushyiramo ifumbire. Nta murima wanjye uri hano inyuma se? None niba ushaka umurima wafashe isuka ukararihinga. Narahinze. Genda urarihinga hano ntabwo ari bahinga. Reka kunjijisha. Reka nkubwire ikibazo mfite kandi cyaturutse ku bana bawe. Genda umukire ntabwo nigeze mfata isuka. Ntabwo mpinga. N'akaboko karavunitse ntabwo ngikora neza. Wazize iki se muvandi? Nazize guhinga. Ariko sinanahembwa. None se waramingiye ngewe? Nahembwa inusu. Oya muragira muti abana bacu baje kumenya imboga ziwanyu. Umva ukuntu byagenze. Ngewe nahinze imboga zanjye, nshyiramo ifumbire y'imvaruganda, nshyiramo ifumbire isanzwe y'amase. Urumva imboga zari zimeze neza zishimishije. Nta mwana wanjye arwaraga bwaki nubwo turi abakene. Nta mwana wanjye arwaraga bwaki rwose. None abana bawe ibaze. Abakene baze ntabwo ushobora kurya imboga ngo mpitwe. Izo mboga zanjye. Jyana imboga z'imyanda. Uvugana nawe rero niba abana bayo. Madamu turenganure. Madamu arumva. Ikintu cya mbere reka nkubwire. Madamu wowe rero burya wumva ibintu neza. Kugira utaturenganuye madamu. Urazinyishyura rwose imboga zanjye zihagaze 50,000. Wari muceceke. Mutwishyure. Ndakubwiye twebwe hano. Ndi umukire nyamunzu. Nyanicaye. Ntabwo ndi umukene nkamwe munyamwe muhagaze mukagenda mwita amazirantoki. Areka sopo hano. Umva nkubwire. Niba munarnya mwicaye ntabwo mwigishije abana banyu ikinyabupfura. Abana banyu ntimuzi mbese ko bitera n'indwara. Ntabwo muzi ko byica n'ibidukikije. None kuki baje kunya mu mboga zanjye muzabaho ikinyabupfura. Kandi rero uko wikwegera kose urayanyishyura. Noneho muri rugo, noneho hari wanjye ushinzwe ingagi. Ubwo rero abakene tuzapfa dushire. Barakubeshyura yama. Iyi ntabwo ari Nyungwe. Reka nkubwire. Mujye mu Ruhengeri. Iyi ngiyi ntabwo ari Nyungwe. Iyi ntabwo ari Birunga. Wishyura neza. Uyu niwo bita mu Kinyarwanda esikoro. Akagabo karasa n'amata. Niba esikoro karamwe kamwe mwaramworoheye. Njye siko nkora. Njye urayampa urayampa. Kuba boss bisobanuye iki? Bisobanuye. Akagore gasa n'inkende kazi. Icyo naba se cyose njye nihingiye imboga zanjye. Ntabwo tuva hano. Ntabwo tuhava. Urayaduha. Muraduha amafaranga. Dore ko wigize igitangaza. Urakoresha abantu ntubahemba. Urohereza abana bawe ngo barye mu mboga zanjye. Kubera ko ndi umukene gusa. Ariko abakeneye mwaratubonye. Kunya ni imvugo nyandagazi. Ahubwo uvuga uti bitumaho, ariko nta mwana wanjye wituma. Munyamuhagaze yewe ni nyansutamye nicaye. Oya, niba municara ariko nta kinyabupfura mwahaye abana. Ese ntabwo muzi yuko nyanitonze ntekereza. Njya nitonze ntekereza. Bikwirakwiza indwara. Byarimba ngashyiraho isigara kugira ngo nikane. Nta nubwo muzi yuko ari kwangiza ibidukikije. Nibwo niba igikoma n'uwo musakuza hano byababaye. Cyangwa wa muvandimwe we uguze ibyatubayeho. Wa muntu nakweretse. Abaye sikoro neza neza. Uramwe ngo umuyuda nuzi bya nibiki se? Nanjye na erega abatanga kazi. Niko sharika mbwiye. Nibiki biri hano? Ni wowe uyu muntu uzakuza bateje umutwe. Uyu mugore urumva? Wazarabi atari bindi ashaka azandega ibintu bitari byo ibintu ashaka kwemera ngewe nk'umukire. Ariko hano hari ubudiscipline bwa atari. Ni discipline. Oya reka nkubwire. Reka uretse mvuge nanjye. Wisakuza. Wisakuza iby'imboga ubanza ari kunshakisha. Ngushakaho iki se? Ko taha n'umuntu ibiryo by'umunsi umwe we kuri igisambo. Tumuka imbaragasa. Urumva? Inyana y'imbwa nayo y'umugabo we. Kwanza. Wintukira umugabo we. Witonde. Muretse mubana mu mutwe. Umva. Ani isoni wowe. Urabeshya uragaruka nanjye nawe. Urabeshya. Ibeshye. Umugabo buri munsi uhora utongana n'abaturanyi, uhora utongana n'abava hehe ntazi, buri munsi hano hahora intambara. Rero biranandambiye. Wa mukozi nawe dore yameneye iyindi jaga. Ndagira umugabo ngira umukozi guhora nawe si ni ibiki. Ariko arashirwa azi ngewe wambwiye. Niko wikwitotomba. Oya mbabara wa mugabo bange iranduro numvaga yari iki koko. Wikwitotomba. Abaturanyi baraturambiwe. Buri munsi wa mugabo ntufite amafaranga. Amafaranga? Waretse ko bagiye kujyana mu rubanza. Ndakubaza ntufite amafaranga. Burya rero ejo bundi ntabwo twabonye miliyoni zingahe. Wahembye abagukoreye ukareka guhora numva induru hano za buri munsi. Ese abaturanyi bo ntibanakurambirwaho? Niko. Natera inda ntabwo natera inda z'umuntu w'umunyorogoto umwana umyagagura ibyo ngibyo ni ingeso ziwaye. Ibyo ngibyo rero none ni njye ngiye kubishyiraho ngo abana bagiye kwituma mu mboga z'abandi mbese ni njye uboherezayo. Nabo nabyaye niwe nabishyizeho bagomba kurega. Hanyuma reka mbanze nkubaze. Niwe ufite amafaranga. Hari abantu baraguhingiye. Ntubahereza amafaranga ni intandaro yo kujya baza no kutwiyenzaho. Wasanga abana bataraneye no mu mboga zabo ariko kubera yuko ubafite amafaranga baze kubahemba. Wa mugabo wambabari ukishyura abantu b'abandi ukareka kujya mu myenda. Reka nkubwire dufite abana babiri, hari John hari na Sam. Sam niyo muntu ukunda kunya cyane, ararnya Sam ararnya arananiye ngewe ngiye guha umwana kwa nyirakuru. Urumva uzwa ngewe nibagufunga ndakubwiza ukuri. Ntabwo nzishingira abo bana barya mu mboga z'abandi ngo njye kwishingira n'umuntu w'umugabo ufite imvi mu mutwe. Dufite abana babiri urnya cyane ninde? Hari John na Sam. Niba Sam anya nkawe uzajya ni Sam. Genda sikana John. Urananiye umugabo. Urananiye abaturanyi basigaye banyota we. Bagiye kukujyana kuri parike. Ndakubwiza ukuri ngo uzarara wenyine ntabwo nzaguherekeza. Buri munsi ndaguhara ntago nzakujya inyuma. Niko muto. Genda ndarariya. Ngomba kujya. Ariko reka ubundi mbaze nkubaze. Ngomba kuri amashambure. Amafaranga ari hehe? Amafaranga. Wambwa ko nzi kugira inshoreke ubu ntiwabaye amazi ukibagirwa no guhereza abantu bababaye baguhingira ko. Ariya baze bandege ngo umwana wanjye ane mu isambu yabo ane mu murima wabo. None nawe umbwire ngo amafaranga ari he? Nane mu isambu ya akurira ubusa. Nane mu isambu ya nyoko. Mubwire ngo azanyishyuze. Nta kibazo. Ubwo nabo banereye mu isambu nibo bazakujyana muri parike. Abana bawe ariko. Abana banjye wabonye banya? Nango batoje kuri. Bariya bitoza kunya bahagaze, batoje kunya abana banjye ni bazima. Umuntu atunga umugabo azi yuko agiye kugira umugisha. Ununga jewe. Ahubwo ugasanganirwa serera tugiye guhura nazo. Gatunga umugozi nkene. Njewe ununga njewe. Gatunga umugozi nkene. Njewe. Ikintu nkwisabira mugabo niba kujyana mu murenge, sibyo? Ikintu nzagukorera nzakugemurira, ariko sinzakurukanka inyuma. Naraguhannye kuva ku nshuro ya mbere kugera ku nshuro ya nyuma. No gutuka umugore musike mwarateye imbere, uragahebeba nta kindi. Bariya bo barakaboroga kiriya kariya kagabo kamuke. Nkugire inama untuke, nkugire inama nk'umugore wawe untuke. None kuki umbwiye ngo urantunze? Kugutunga ntabwo ari ukugutunga mu wenda ngo ku mugozi. Oya, ntabwo ari byo mvuze, ariko tugomba kugirana inama. Niyo nkugira inama wishyura. Njyewe urantunga nk'umugabo, ndatungereze mu ivu njyewe nta kibazo, gusa ingaruka zabyo uzazibona nyuma. Wavuye iwanyu umeze nabi, dore umaze kugutumba kubera amafaranga yanjye. Njyewe njyayahe se kuva wayabona mfite ayahe? Kurya urakamera nkanjye gashira amenyo. Nta kibazo basi, nta kibazo, reka nkureka mugabo. Ngaho gumana urugo rwa nanjye, reka njye kwishakira aho njya mu cyumba basi ngusangiye. Mbabarira nkajya kwihahira abana banjye. Erega umujinya w'imbwa ushirira mu murizo. Jya mu cyumba ngusangiye. Kavuna umuheto.